ganza ubona uyu munsi siya none nyibitse iminsi minsi kuko inena mu nzozi nyinshi ikankumbuza iby'iyiminsi we iyi ganza ubona uyu munsi siya none nyibitse iminsi kuko njyana mu nzozi nyinshi ikankumbuza iby'iyo minsi nzozi zanjye mbana nazo uyu munsi roho yanjye turambanye iminsi ejo hanjye mfata nk'ubutunzi mva mu byanjye nk'iyo muri iki gisura bizi umwana nkundasha haraseka bagashira muha feeling zidashira rura munyura icyo nzi ni ukumwemera nta mukunzi bw'imfura igenda ndi mumenyera hafi yanjye ntacyo yabura cyangwa uramwemera nk'ubumwige nkawe arakatira bebe urakananasi nyonyoza mu maswingizi nkiza kwifuza reka nshimire wowe muntu wese ukurikiye iki kiganiro ugiye kubana natwe nkubwire ngo ikaze iyi ni bamba rero nk'uko bisanzwe njye ndi umuhungu wanyu sedu maska reka nkubwire ngo uze kwitonda wumve neza ni agashya kugashya ngira ngo nk'uko bisanzwe muzi ko ntajya mbasondeka uyu munsi nanyarukiye mu gisate cya art umusore uri kuri kamera za bamba riyoro muri kumubona araza kubibwira muramumenyaho byinshi mumenye ibyo akora then murabizi ko gahunda yacu ari ugusapotinga impano uko aho zaba ziri hose zitari kuri spotlight tukazishyira ahagaragara so nakubwira ngo ikaze kuri bamba riyoro amazina yanjye nitwa rudonga tuyishimire yego Rudonga tuyishime bone niyo mazina unakoresha mu kazi yes niyo nkoresha niyo ukoresha kubera icyo utashatse dusirimu ntabwo twabura tuba duhari tuba duhari nk'uko abantu bamenyereyeho ntaka kera nakoraga umuziki bayitaga tibri yego nongere mu cyane imboni ok so kera wakoraga umuziki ubu ukora iki nawukoraga wonyine nakoraga na art carpentry yego more punchers interior design n'ama art so ndagira ngo uze kwibwira abanyarwanda cyangwa bakurikiranye bamba rero muri make uri muntu ki kwisobanura kuvuga yenda muri make uwo ndi we uwo uri we ndumwakisi yego nkaba ndi umunyarwanda yego nkaba ndi umubaji mwiza uri n'umubaji mwiza ok wakoraga umuziki wo bimeze bite ko numva uri kuwugendera kure akenshi nyine ari ibintu umuntu akora akunda ariko ugasanga uko ubikunda hari n'ubuzima bwite busanzwe bwa buri munsi ugasanga hari igihe bimwe ubiha imbaraga ugasanga bimwe urabiryamye yego mbere nkiri umunyeshuri nabonaga igihe cyo gukora wa muziki nkabona igihe cyo gukora bya bindi nkunda ariko iyo umuntu arangije akajya hanze biba bihindutse utangira kureba ni iki cyinjiza ni gute kuko mu buzima busanzwe tuba bwa buri munsi dukeneye amafaranga yo gukoresha iki ugasanga umuziki wa muziki dukora ntago uri kuri ya level kugira ngo uwukore unagutunge ugasanga hari ibyo ubanza gushyiramo imbaraga kugira ngo ugere ugire urwego rugomba kugeraho ndetse nawe umuziki wo wawukora niho nabanje gutangira kujya ngabanya gukora umuziki cyane imbaraga nzishyira mu gukora ati n'ububaji ok so umuziki warahagaritse burundu cyangwa hari ukuntu bimeze wumva warabivuyemo ubundi ntabwo bavuga ngo wawuvuyemo kuko umuziki ni cya kintu nyine iyo ugikora cyangwa wigeze kugikoraho sitiri ntabwo urukundo rwacyo rwaba rufite ahandi rwagiye ubikora cyangwa igihe ufite wa mwanya ubonye mutoya ugakora bya bindi ukunda urumva nimba ukunda umuziki nabyo urabikora kandi umunsi ntabwo usanzwe niba ntihuse cyane wakoraga iyihe njyana wari uri mu yihe njyana nari umuraperi mwiza byongewe ako kantu ka mwiza kari ku nkoma so wari umuraperi mwiza hari nk'indirimbo waba warasohoye ziri hanze ubu yes hari indirimbo
kera nakoraga umuziki kenshi ari ukuva kubera kuwukunda babandi bakwegeye kugira ngo ubaye wa muziki mwiza hari indirimbo nyinshi ziri hanze ariko kuri YouTube ntabwo nakunda kuzishyiraho kuri YouTube hariho indirimbo imwe bita Ruranyo ariko nyetse Ruranyo nacyo waduhaye akantu kuri Ruranyo umwana nkundasha haraseka bagashyira muha feeling zidashyira rura munyura icyo nzi ni uko mwemera nta mukunzi bw'imfura igenda ndimumenyera hafi yanjye ntacyo yabura cyangwa uramwemera ubu nige nka warakatira bebe urakananasi nyonyoza mu maswingizi nkiza kwifuza cyakoze ngira ngo mana urarenze sinzi niba ubizi kurenza ariko sinzi n'impamvu wahagarika ariko umuntu agira amahitamo ye so kari akanyuzemo twakigera ku bijyanye n'akazi ukora ndagira ngo uze gusobanurira abantu ukora ubugeni bujyanye n'iki nzi ibintu akenshi nibandaho nibanda ku rubaho kuko high school nize carpentry no technology nibyo nize muri segonderi urumva nibyo kenshi nibandaho kuko ari byo nkoramo mu buzima bwa buri munsi nize ku kigo bita RTSS kiri ku Kibuye mu kigo cya Masera kandi dufite abarimu beza niyo mpamvu nanjye mbikorera ngira ngo abantu bari kubona ahantu turi twasuye harya izina njye ndi kwita imboni oya business yanjye muri rusange bayita the sound of nature the sound of nature nyirayo akaba ari Bonheur twivugire Bonheur ngira ngo abantu babibonye ko twagusuye ahantu turi ibi ni ibikorwa byawe baze kugenda babyerekana neza turi bugende twerekana igikorwa ku kindi ntacyo turi busimbuka unatubwira n'uburyo ubikoramo sibyo n'impamvu icyo kintu gikorwa nyangwa ibikorwa byanjye nitegereje mbona biba bimeze nk'ibifite ubusobanuro siko bimeze reka twiherere inyuma yawe kuri background iri inyuma uwereke abantu n'abasobanurira ni nayo ni nka ni ubwoko bw'umutako uri mu bwoko bita wooden wall ni artwork akoze mu mbaho akenshi dufunga ku nkuta ni amapine asanzwe ni utuntu turi simple ariko nyine dusanyura ni amapine asanzwe ni nka decoration utu ni utumodoka dutoya dukora n'umutwabana dushimisha ariko ni n'umuteguro ndemeshyamo amasnipe kugira ngo rwabo umuntu aba ashaka kugira ngo akore icya kintu cyiza ariko umuntu wese ashobora kwibonaho bitewe n'amafaranga se ntabwo biba bihenze noneho twigire harahiye ariko ntabwo umbwiye igiciro ku buryo umuntu uvuga ati ngiye nshyira uhageze umuntu ugishaka uvuga ati ngiye mu cyumba cyangwa muri saro ushobora kujya kuri Instagram ukandikamo T imboni wabona na kontakiti zanjye ukaba wamvugisha umuntu akakubwira twigire hirya hariya ndabona umwari wicaye hagati y'ururabyo nibyo nyine yabuze no gujya utanga nini ikintu nashaka kugaragaza no kugaragaza ni umunyafurikakazi n'uburyo nyine ushobora kugaragaza ubwiza bw'ikintu kitarimo ibintu byinshi cyangwa ngo ugitekerezeho cyane ni umunyafurika yambaye neza no kugaragaza imbaraga z'abanyafurikakazi hejuru turabona ni itara risanzwe ntabwo ari ayo wake aho imbere yawe hari ni mira ni mira bisanzwe umuntu ushaka kwikoreshereza mira yo mu cyumba yakureba hari design nyinshi zitandukanye z'amamiruwari ugiye kuri rayijanjye urabona aho design nyinshi urabibona then ariko ni rompshade ni rompshade ntabaho ushobora kwishyira nko mu cyumba cyangwa muri saro mu makona biba byaka neza bitanga urumuri rwiza kandi rutica amazi so reka intebe tuzize kuzisimbuka turaza kuzijyaho kwazo niyo turashaka tubanze twigire ku mitako si byo
new work nayo iri mu bwoko bwa modern work nari twerekana umubyeyi ukonsa umwana uri konsa umwana baze kwikura neza nicyo yivuze icyo nari twerekana ni urukundo rw'umubyeyi wa mubyeyi nyine ukwitaho guhera ku mu mezi urumva utaragera no ku isi kugeza igihe uhagereye mpaka kuzi ukavaho umuntu w'umugabo aho hasi iyo ni work ndikora ni work nari ndikora ni foto ya petit frère ubu ni petit frère ni ukuvuga ngo nanjye nkuhaye ifoto yanjye byoroshye na nkwereka uburyo bwinshi butandukanye aho ugahitamo ubu ni uburyo bwa mbere ushobora no kubikora gutya nka puzzle game ushobora kubikora nk'imikino ikavamo n'ishusho hari n'ubundi buryo dukoresha hirya naho ni umwari naho ndabona ari umukobwa iyi nayo ni ifoto y'umuntu ubaho cyangwa wimajinye iyi ngiyi ni umuntu wayikoresheje azana ifoto tuyimukorera gutya na graphic ntabwo biba bihenze ntabwo bihenze ngenda ni ibintu byawe birenze niyo mpamvu nagize ubwo yase ntabwo bihenze ntabwo bihenze umuntu muravugana then iriya ni afurika nkabonamo n'amaso dore iyo ni ishusho nari ndi kugaragaza ishusho y'umudamu ariya ni amaso ye iriya afurika ni umusatsi nari ndi kugaragaza nyine mama afurika akazamo na rwanda ukagaragazamo n'igihugu cyacu hano aha naho ni ni artwork iyi noza y'ifi ni ifi iba mu nyanja nari ndi kugaragaza ukora n'amastandi yazo n'amastandi ni ukuvuga umuntu ufite kadere ukeneye standi nabwo arakureba ubundi izi ngiyi ni uko muje tutari mu kazi akaba ari izi waka zawe ziri hano ariko dukora ibintu byinshi dukora ama wooden floor dukora inzugi dukora ama ceiling dukora inzu z'ibiti buri kintu cyose cyo mu giti ngira ngo bibaze kubyerekana hano rwose ni workshop yes dukora n'ama gift matoya ushobora guhamo umuntu nk'impano n'ibintu byinshi wowe umuntu avuga ukubwira ati mfite umuntu nshaka guha impano wamugira inama umbwira nimba hari umuntu ushaka guha impano urabimbwira ndagufasha mu guhitamo bitewe n'ubushobozi bwawe twakigendera tukajya hariya ndimo ndabona utuntu tumeze nk'utu batwita ubu nabwo ni ubundi buryo ushobora gukora dekorasiyo yawe yenda mu rugo cyangwa yenda ushaka kugaragaza gutangamo mesaje yawe ukora udupisizi duto nk'utu ngutu tw'imbaho ukandikaho buri jambo ushaka mu buryo bwo kudekora cyangwa ushaka gutambutsa mesaje yawe hari n'ubundi buryo bwinshi iyo tuvuge ni nk'aho ucururiza hari atuwake zibwira zitanga karibu ku bakiriya bawe aka ngaka ko ni wake nari ndi kugaragaza imisozi we are not yet finished bimeze bite ubu ndabona wagira ni queen elizabeth yes ni queen ko turi kumukoraho ariko urabona ko atararangira bitewe n'igihe twayitangiriye iyi proje cogamu yageze tutarangira yari idea cyangwa ryari isoko wari ubona ntabwo yari isoko yari igitekerezo twafashe ifoto n'abandi dukorana turayikora ariko ntabwo irarangira mwari mwayikoreye cogamu ariko n'ubundi muzayirangiza n'ubundi irangiye imeze neza ntabwo twabura uburyo tugurisha so ngira ngo hano ho aha ni ku bijyanye n'imitako dusoje rero noneho mugiye kureba bamwe mukunda ibitanda byiza mukunda mushaka saro nziza nabyo mwareba bonheur so duhere kuri iki gitanda tubakange cyane ibintu bisanzwe ni ibintu bisanzwe ngira ngo iki gitanda kiragaragara iki nacyo ni igitanda cyakozwe nawe yesi ni igitanda kandi ni dabo bedi iki ngiki ni igitanda ushobora kubonaho n'ububiko ubikamo ibintu byawe nk'amakuvurori ngira ngo
n'amakufuri hano harimo ububiko. Babyerekane. Hano harimo ububiko aho ushobora gushyira amashuka, amakufuri. Mo hano turacyari kugikora, hano na polisi zitarajyamo. Noneho hano ni umutwe. Yego. Niho ku mutwe. Hano niho tuzafixinga radio. Cyangwa niba gishyushye kita cyangwa okay iki gitanda ibimeze bite ni gitanda cyiza hari design nyinshi zitandukanye nuko iki ngiki nyine muje musanga ariko twa turi gukoraho ariko nacyo ndabibona ko kitoroheye nago duhenda turahenda akenshi impamvu akenshi usanga ni ibintu tutamenyereye kenshi mu Rwanda ni ibintu akenshi twakeneraga tugasanga bajya kubikura hanze China Dubai ariko wowe ibikoresho birakorohera kubibona boni yes biroroshye birakorohera kuko ni bya bindi n'ubundi duhura nabyo bya buri munsi imyenda MDF mbese aha niho baryama bimeze bite ahangaha naho ushobora kuryama mu gihe utarajya mu buhendo cyambaye inkweto cyangwa ukiri gusubiza abantu message kuri WhatsApp ayo n'abantu bafite abagore babo ibyo urabyumva ute ntabwo ari icy'abagabo gusa cyangwa iki abajene abantu bafite famiye ubwo ibyo navugaga wabyumviye so twakwigira ku ntebe ngira ngo niba bigaragara abantu mufite na mukeneye gukoresha amabiro nabo sibyo yes na biro ama office ibintu bijyanye n'igiti MDF byose turabikora okay twigire noneho ku ntebe abantu bashaka intebe zikoze mu buryo butandukanye ngira ngo nabo wabereka design zabo yes ukanababwira n'impamvu umuntu ashobora gukoresha ikiganza cyangwa akenshi muri make ari tumenyereye ugasanga yenda umuntu atekereje intebe yumvishe ko ari ibintu bifite foromi ubu intebe igomba kuba imeze gutya ntabwo ari ibintu biba biri aho byagenwe okay ushobora gukora ikintu bitewe ugendeye ku gitekerezo runaka ugakora ikintu gifite shape nk'iya cya kintu okay nk'ubu ngubu icyo cyose tugira kenshi ubusa ujya wenda tuvuge ubera umushyitsi mu rugo rw'ahantu ugasanga hamwe uvuye n'ahandi ugasanga bafite intebe zimwe wasanga na wa mukira na none yajya ku isoko agasa we umukira kenshi abashaka ikintu kiri iyo nyine cye wenyine atari bujyara ngo cyasa wajya noneho mu mashopu acuruza intebe ugasanga uvuye muri shopu imwe ugiye mu yindi ari byanyu ari intebe zimwe yego okay rero bitewe n'ahantu dukorera ko si hanini dukora sampo y'ikintu gusa mukora sampo then umukiriya yashaka mukamukora produit yose okay ngira ngo iyo design ikuri imbere barayibona iyi ni intebe y'umwanya umwe imeze nk'umutima okay design imeze nk'umutima bitewe n'aho uhagaze uyireba iyo ni n'ikiganza ubwo ni intoki eshanu so nari ndimo nkubaza umaze gutwereka ibikorwa byawe noneho reka tuganire bone wakuze uri muntu ki ukunda ibintu by'ububaji byaje gute sibyo kuki wahisemo noneho kwibanda gukora ibintu bijyanye na fanica muri make ndo uburyo byatangiye kera narabwo nakunzaga kubaza nakundaga umuziki ariko nagize amahirwe yo kuvukira ahantu babaza bakabaza bibona ariko numva atari byo byanjye numvaga nyine baza numvaga ari ibintu by'abantu bakuze b'abasaza wabyumvaga nko kumva guhinga maze iyo wumvishe mu muhinzi mu rwanda nyine byandi by'ubwana ariko utarasobanukirwa wumve ngo icyo kintu ni iki gikorwa gite cyangwa inyungu irimo icyo kintu ni iki wumva ni byo basanga ariko nyuma naje kubikunda wabikundishijwe n'iki
Ni iki cyatumye uvuga ati none bya bintu burya nabikora? Mbere nje nakundaga umuziki. Aho kugira ngo nde kubaza. Mbere kugira ngo nde kubaza nagiye kubyiga. Ako mbyiga ntabishaka. Ngo nagiye kwitegeka kubyo abyeyi. Nibo bavuga ngo jya kwiga. Kuko kuko nari nzi ubwenge mu ishuri. Ariko ngo rikosa byo gutaruka. Ubundi mu nzozi zanjye numvaga nzi nzaba umuganga, numvaga ibyo nkunda. Kumva nzaba umuganga. Ariko uza kwisanga bya bindi watekerezaga uzakora cyangwa ukunda atari byo. Ngo rikosa rero kugira ngo ntabe umuganga. Ngo rikosa byo gutaruka. Njya kwiga construction. Ko icyo gihe hari hagezeho construction. Bose biga konsa. Njya kwiga konsa. Narutse ariko amahirwe nagize umwaka natarutsemo mu wa kane haje kuba ko abantu batarutse abasubiza inyuma ngira amahirwe mbona aho nsusha ariko sinabona amanota anyemerera nk'uko nabitekerezaga mbonye construction yanze nakora n'inzira ndatekereza ndahato ke icyo ngiye gukora ngiye kwiga computer science ninyirangiza ko nakundaga ibintu byo gushushanya ninyirangiza nzagenda nshake ahantu nkora short courses zo gukora video zo gufotora nshinshuruza ibyo ariko ababyeyi barabyanga kubyanga rero nibwo naranabarwanyije njya ku ishuri ariko mu kujya ku ishuri njya kwiga computer science barabyanga bazi ko hari nko mu masaha saba gushya ndumva twari tugiye kurya barahamagara mu biro bambwiye ati bari kugushaka sambwira uwo ushaka bageze mu masaha ufite arambwiye ati ati tuba twari tugenda niko kujya kwiga ishuri bigishaga ka byinshi ndahagera ndiga ariko nishimye ariko mayigeze ndebye ibintu bakora nyuma y'icyumweru nari mbikunze kuruta ibindi bintu byose murasanze bya bindi byo gushushanya nakundaga ariho biri nsanga bya bindi byo gushaka utuntu nyine dusase birahari n'ikindi kintu nari nzi ubwo nari nzi ko udashaka guterana ikintu nta musumari akoresheje cyangwa amadisikuruzi ariko mageze nasanze bafata igiti bakagiteranya n'ikindi bintu bigakomera bati ubwa ibi ni byo nashaka niko kwisanga mbikunda niko kwisanga ubikunda ubigiyemo urabyize ndize noneho kwa kubikunda noneho nari mfiteho n'uburyo nari mbiziho byaranyoroheye nyine gukunda abantu n'abadice barankunda ko nari ndi mu bintu mfiteho uburyo mbizi ukore research birafasha cyane kandi ikintu cyose ukora ikintu wumva ko ikintu ukunda buri wese afite icyo akunda kora bya bindi nyine kuko ari byo bikwegeye byatuma ugera kuri cya kintu ushaka ariko na bya bindi ukunda ukomeze ubikunde ukomeze ushake inzira wacamo kugira ngo ubigereho ariko uhere kuri bya bindi bigukikije so ikindi numva nubwo twabivuzeho nasoza nkubaza umuntu ushaka kunita akubona ate se watanga contact zawe umuntu washimye ibikorwa byawe ukaba yes umuntu ushaka product zawe cyangwa kutuganira ushobora kujya kuri IG wandikamo ti imboni wabona wake zanjye nyinshi imboni gasigemo space kandika imboni y'ijisho wabona wake zanjye no kuri facebook no kuri facebook ni ko hitwa ti imboni tuyishime boni hari abantu noneho hari abantu baba bavuga watanga contact zawe ibyo byakunda ntabwo byakunda kuko gutanga contact zanjye ni igihe umuntu azifata atazikeneye ariko uzikeneye yafata cya gihe cyo gushaka ntabwo ugira ntuzi y'akazi business card ntuzi y'akazi wowe contact y'akazi yose ntakeneye nta kibazo so bone reka mushimire umwanya waduhaye ikintu nabwira
ari abantu banzenda kera yego ndacyari wa wundi okay na nabakumbuza muziki wo ntabwo ari kuvanga umuntu yarawuretse so bwene nagiye kure ituba kubita akantu kamwe wenda ni hari ikintu heruka kwandika cyangwa nkungo mu heruka kwandika ndandika buri munsi okay basi ubongeza iyi nganzo ubona uyu munsi siya none nyibitse iminsi minsi kuko inema mu nzozi nyinshi ikankumbuza iby'iyi minsi we iyi nganzo ubona uyu munsi munsi siya none nyibitse iminsi kuko njyana mu nzozi nyinshi ikankumbuza iby'iyo minsi nzozi zanjye mbana nazo uyu munsi roho yanjye turambanye iminsi ejo hanjye mfata nk'ubutunzi mva mu byanjye nk'iyo muri iki gisa urabizi bone njyeyi inama nawe kugira yo twaganiriye nabonye ibikorwa ukora ariko n'ikintu cy'umuziki ntuzahagarike kabisa ntabwo nahagarike ahubwo nuko nyine akenshi ibyo bikimara mu kazi ariko iyo mfite umwanya ngerageza kwandika cyane ndamwumva nk'akapiti umuntu ndagakunze kuko ufite impano mani ufite impano ya danje kabisa welcome so bone rero anytime wadukenera wagira ubu habaye mu rugo kuri bamba rero ufite akantu wungutse kuko nabonye kuhorana innovation za danje sibyo ujye uduhamagara gusa turi tayari kujya tumurika ok urakoze cyane bone reka tugushimire so reka mushimire nawe wabanye natwe muri iki kiganiro ngira ngo wajye ubona ubuhanga bwa Boneri umushaka yakubwiye platform wamusangaho yewe niba unakeneye kolabo uri umuntu ukomeye wabonye ko ari umunyempano nabwo wajya kuri iyo platform mukavugana so nta kindi nakubwira uretse kukubwira ngo Imana ikumere umugisha uherereye wowe wahisemo kubana natwe njye twari kumwe ni Sedumasika nk'uko bisanzwe hasta la vista shalom shalom bonne santé.